Era doce wa ruai jani. Papa na rindi kumbuluzi. Jani ya mazi oku. Wenzo kuri kwa yurubayi. Wenzo nzo kuri kwa yurabiri kanyu bayi. Ariko papa reba tumaze iminsi tutayigana aho inzara yabaza. Ako nanjye ndikumva inzara imaze kungeza njya mu nzu buryame ndaje. Njya mu nzu buryame ndaje ngiye kuzana ibyo guteka. Ndaza mizanye biracuma. Ndageze ndagaske sumunama kira gitoki. Oya ariko kamuri imyumbati igitoki cyasakuza. Dore igitoki. Ye, cyo kiri gusakuza kankuri mwiza. Ye, inari. Ye, uyu munsi turabaho, Imana irakabaho. Iraneze sha nanutayi ko cyangwa izindi mana anyisiremo ariko cyangwa umutima warakurasa ndahinyi ubwo akusha njye mubagaze ndaguhamije nigute njye narushye ndi kubagara imbati yanjye yose. Hadi kiburana cha mutima cyeje tetara nuruda. Ayiwe! Uri jana madina tarayi. Ayiwe! Uri gutaka tetara ko yizuri muhi. Umugira ngo ni mubagaza aranyice mu myumbati yawe. Si umwana wanje ndamubwira uko. Ko nende ku myumbati bakanhute. Oya nako ndamubwira uko nende guhereza sima kugikwa. Imikanyici uzanyo shacyamutu ibi mufukana nawe muhoro cyo kwibisha imyumbati yanjye gituru umuntu aho tuzahura hose zaho gutemesha